Nzabandora Ezekiel wo muri uyu murenge wa Karengera mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi yishe umwana wa Venancia Nyirambara ubukeye wari ufite imyaka 16 naho havuga menshi Andre we yari umuyobozi akaba yaranahamijwe n'inkiko icyaha cyo kuba umwe mu bakoraga urutonde rw'abari bwicwe aba bombi basoje ibihano bahawe nyuma banasaba imbabazi abo bahemukiye nk'uko babigarukaho muri genocide nishe umwana naragiye mfata umwana wa Nyirambara ubukeye Venancia umwana ndamujyana mukura kwa nyina wabo naramufashe ndamwica njya muri gereza ibihano ndabikora ndarangiza maze kubirangiza ubwo umubyeyi yaraje mu rugo amaze kuza arasura ndomva mpohotse kandi n'umukecuru wanjye yewe ni mama muri rwose yabaye mama genocide rero njyewe genocide yabaye nari umuyobozi nari umuserire noneho abayobozi konseye muri icyo gihe na burugumetsiri bagahamagara ngo abaserengo ni muzi bakadukoresha inama badukoresha inama bakatubaza bati arabatubazaga batese mu aho mutuye abatutsi batuye ni bangahe ni ngo zingahe cyo nishije ku mutima nuko ntawe nakemeye aho bishobose yongeza kugira ngo nkemera ntabarapfuye Venancia wabuze abana batanu n'umugabo ngo nyuma yo kumenya ko Nzabandora ari umwe mu bamwiciye akanamwegera akamusaba imbabazi yarazimuhaye kuri ubu imiryango yombi ikabibanye neza ntabwo ari n'umwe bari batanu barabica bose n'umugabo baramwica ariko muri abo batanu umwana umwe yishwe n'uriya muvandi narababariye ubanye mu tubanye neza arantura nanjye nkamutura aransura nanjye nkamusura ngifite imbaraga yabafite ubukwe akantumira nkahita nkajyayo yewe nabwira abantu bataratera intambwe kuko bashobora gutera intambwe kuko gutanga imbabazi bibohora umutima nubwo bimeze bityo ariko komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ivuga ko hakiri ikibazo cy'uko bamwe mu bayigizemo uruhare batagaragaza aho bataye abo bishe umunyamabanga nshingwabikorwa w'iyi komisiyo Fidele Ndayisaba avuga ko ufite amakuru y'abishwe adashaka kugaragaza ngo bimeze nko gushyingura umubiri w'uwishwe mu mutima we umurambo w'umuntu urashyingurwa abafite amakuru rero badashaka bataragaragaza abo ngabo mu by'ukuri ibyo ni ugushyingura imirambo y'abishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu mitima yabo kandi uretse ko bidafasha n'abakeneye kumenya amakuru yaho ababo bishwe muri genocide yakorewe abatutsi barengeye imibiri yabo yarengeye kugira ngo akingurwe mu cyubahiro mu ntangiriro za 2016 nibwo hasohotse ubushakashatsi bwakozwe na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ku gipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda ubu bushakashatsi bwerekanye ko abagera kuri 92 n'ibice 5% bemeza ko bageze ku bumwe n'ubwiyunge iki gipimo kikaba cyarazamutseho 10% ugereranyije n'icyo mu mwaka w'2010 mu murenge wa Karengera wa karere ka Nyamasheke nari Ntakirutimana Alfred TV1.